ariko gwamara ng'iminota ng'icumi ni ntibankundiye imakire umwe mu batuye mu karere ka Rubavu ntibankundiye kimwe na mudacyaho Sharire bavuga ko nyuma yo kwegerezwa umuriro w'amashanyarazi wababereye inzira nziza yo kugana ku bukire kwatugiriye akamaro kwatugejeje ku majyambere kuko mbere ndago twacanaga none buna abaturage basigaye bacana none natwe twajya hanze tukicara hanze tukabona iwacu hari kwa kumurira bo iterambere hariya byatuzaniye barashudira imiryango amadirishya za sarude kwa fire zirakora n'iterambere ry'abaturage bahe gusa ngo nubwo muriro w'amashanyarazi umaze kwegerezwa mu bice bitandukanye bigize akarere ka Rubavu bamwe mu bahawe uyu muriro w'amashanyarazi ngo baracyagorwa nuko rimwe na rimwe uyu muriro w'amashanyarazi ubura ngo ugasanga bigira ingaruka zitandukanye Odeta Nyiramongi n'umwe mu badamu bafite amahoteli mu karere ka Rubavu nk'ibyuma nk'amafirigo ibintu by'ibyuma bikoreshwa umuriro byajyaga umuriro wabo ubuze ibyo mugasanga bigize ingaruka nk'amafirigo amakonjerateri ibintu byose ayo ni amahirwe twagira rwose mudufashije ukawongera byaba byiza cyane byadufasha gukora umuriro ntugende ngo bakiriya bicare ngo bahagarare babure gukora ikindi televiziyo nazo turebe ntabwo zireba kuko umuriro nta mbara gufa umuriro guraburaga ariko gwamara ng'iminota ng'icumi nangwa 15 umuriro gukagaruka ariko gukaza ari mukeye ikibazo cy'ibura ry'umuriro w'amashanyarazi mu karere ka Rubavu ngo kizakemurwa n'uruganda rw'amashanyarazi akomoka kuri gaz metane izavanwa mu kiyaga cya Kivu aho biteganyijwe ko megawatt 56 arizo zizavanwa muri uru ruganda buterarora umuyobozi wa rege mu karere ka Rubavu ahamya kusibye kubura uruganda ruzongera umuriro w'amashanyarazi mu karere ngo no kuyindi miyoboro uyu mushinga uzaba igisubizo uyu mushinga numwe mu mishinga rege yitezeho umusaruro ukomeye cyane cyane kongera ingufu mu miyoboro migari y'igihugu amashanyarazi twari dufite kubera imirimo tugomba gukora cyane cyane ku muyoboro wo kuba twagejeje amashanyarazi kuri buri muturarwanda wese muri 2024 twari dukeneye ingufu nyinshi kugira ngo nabo baturage bakeneye amashanyarazi nayo bayabone ariko bayabone ameze neza Habyarimana Gilbert umuyobozi w'akarere ka Rubavu ashimangira ko uyu muriro w'amashanyarazi usibye kuba uzaba igisubizo ku batuye mu karere ka Rubavu ngo watangiye no kuba igisubizo ku batuye muri aka karere mu buryo bwo gutanga imirimo ku bakora muri uru ruganda ni umushinga mu by'ukuri uretse kuba ugiye kutubyarira amashanyarazi ugatuma tutongera kugira ikibazo cy'amashanyarazi by'umwihariko mu karere kacu ka Rubavu ariko ni umushinga munini utanga akazi kenshi watanze uri mutanga akazi ku baturage bakarere ndetse no ku banyarwanda muri rusange bafite ubumenyi bukenewe ahangaha mu mwaka w'2019 nibwo uru ruganda rutunganya umuriro w'amashanyarazi akomoka kuri gaz metane rwatangiye kubakwa bikaba biteganyijwe ko ruzuzura mu mwaka w'2022 2,200,000 z'amadolari y'Amerika akaba ariyo biteganyijwe ko ruzuzura rumaze gutwara Umuhoza Honoré Flash TV mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda